Ku kibazo rubajije niba harabayeho ibiganiro hagati y'u Rwanda na South Africa, nta byabaye. Abakuru b'ibihugu barahuye bemeza ko umubano hagati y'u Rwanda na South Africa ukwiye kongera ukavugururwa ugasubira kongera kuba mwiza. Basaba ko ba minisitiri babo bashinzwe ububanyi n'amahanga bahura kugira ngo icyo kibazo bakiganire. Ntabwo turahura, ni muri isome ntabwo twahuye kubera ko mugenzi wanjye wa South Africa atarahari, ariko tuzahura tubiganire, turebe twongere dutsure uwo mubano hagati y'u Rwanda na South Africa. Ibya Kayumba Nyamwasa simbizi. Ibyo tugomba gukora twebwe ni uguhura nk'u Rwanda tukatsura umubano uri hagati yacu, naho ibya Kayumba Nyamwasa n'abandi bashakishwa n'ubutabera kubera ibyaha byakoze muri iki gihugu, ibyo ni ibindi, ntaho bihuriye no gutsura umubano wacu hagati y'u Rwanda na South Africa. Minisitiri yitwa Karinijabo Jean de Dieu, nkorera TV1 na Radio 1. Hari amashyaka atanu atavuga rumwe n'ubutegetsi aherutse gusaba ko yagirana ibiganiro na leta y'u Rwanda, harimo n'ishyaka rya RNC ndetse n'imberakuri uruhande rwa Ntaganda Bernard. Leta y'u Rwanda yiteguye kuba yagirana ibiganiro n'ayo mashyaka. Ayo mashyaka ni amashyaka nyarwanda wavugaga na yahe? Ayo mashyaka ni ayahe? Oya, ni amashyaka y'abanyamahanga. Iyo se na association ni iki? Ntabwo nyazi ayo mashyaka uvuga. Njyewe amashyaka nzi ni amashyaka ari mu Rwanda, yanditswe mu Rwanda, akorera amategeko y'u Rwanda, kandi ayo mashyaka yose ari mu nteko ishinga amategeko. Ayandi ntabwo nyazi. Ubwo mwese wenda n'iza association abantu bahuje ibyo bahuriraho ntazi ibyo ari byo. Ibyo rero PS imberakuri uvuga genda bazi bari mu nteko yacu hano, abo bandi simbazi. Icya kabiri ni uko abashaka ibiganiro, abanyarwanda bagirana ibiganiro bihoraho. N'ejo bundi bazaze mu mishyikirano urahari, sinzi aho babivugira, ariko muzababwire baze. Abanyarwanda bose bashaka kuganira n'abandi bazaze mu mushyikirano ejo bundi, hano urahari. Ntabwo numva impamvu babisaba, ni uburenganzira. Iyo umuntu yumva ko ari umunyarwanda ashaka kuganira n'abandi, ntawe abisaba kubera ko ni uburenganzira bwe, kandi urubuga baganiriramo narwo rurahari. Azaze ajye mu mirenge aganire. Niba ari muri diaspora asanga abandi muri diaspora baganire. Dufite departement hano, niba atazi aho yajya tuzamurangira ajyeyo aganire n'abandi. Nashaka kuza mu mushyikirano ngo nabyo zabivuge. Ntabwo numva icyo kibazo icyo ari cyo. Nifuzaga kubaza ubundi ku bijyanye n'imibanire y'u Rwanda mu karere. U Rwanda ruri mu muryango w'ibihugu by'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba EAC. Ngira ngo hashize imyaka hari imishinga imwe n'imwe itangiye, yaba yo muri Northern Corridor no muri Central Corridor. Hanyuma nk'uko mwarimu bikomojeho cyangwa nk'uko tumaze iminsi tubyumva koko, ntabwo umubano hagati y'ibihugu byose byo muri EAC wifashe neza. Harimo inzira ya Northern Corridor ica Uganda, kandi hari imishinga irimo amashanyarazi, irimo gari ya moshi. Ibyo bihugu byose byagomba kugiramo uruhare. Iyi mibanire ntabwo mutekereza ko irimo kudindiza koko iyo mishinga? Ese haba hari ubushake bwo kugira ngo ibyo bibazo bikemuke, hanyuma kuko iyo mishinga
ikomeze nk'uko byateganyijwe, kuko bigaragara ko hari imwe yakabaye itayigeze ariko itaragira aho igera mu buryo bugaragara. Ibyo wari ubajije nibyo, hari imishinga myinshi idindira cyane cyane muri Northern Corridor. Hari imishinga yadindiye, hari imishinga ya gari ya moshi, hari imishinga y'amashanyarazi, hari imishinga y'urujya n'uruza rw'abantu ubundi twumvikanye ko byakwihuta bagakoresha ID zabo. Hari ibintu byinshi byadindiye twifuza ko byakwihuta, ariko nk'uko nabivuze u Rwanda rwo rwiteguye kubyihutisha, ariko bisaba ko n'abandi baba biteguye kubyihutisha. Nicyo rero tuganira n'abandi tubabwira tutari ku mishinga muri ko twakwihutisha ibi bintu. Kuri Central Corridor ngira ngo ho biragenda neza muri rusange, imishinga yaho iragenda neza. Urabona ari imishinga ya gari ya moshi, ari urujya n'uruza, urabona bigenda neza. Twifuza ko byakomeza kugenda neza. Ku Muhura rero wo hagati, iyo mishinga irasa n'igenda neza ubu ngubu. Turifuza gusa ko nabyo hajyamo imbaraga nyinshi kugira ngo yihute kurushaho. Ku Muhura wa ruguru haracyari icyo kibazo, ngira ngo tuzakomeza kubiganira n'abandi kugira ngo turebe uko byakwihuta. Ariko icy'ingenzi ni uko ibyo byose, kuba imishinga idindira ikadindizwa n'ibyo tudafitiyeho wenda ububasha bwuzuye, biradusaba nk'abanyarwanda ko dukomeza natwe kwiyubaka kugira ngo dukore, twiteze imbere mu buryo dushoboye kwiteza imbere dufiteho ububasha. Akaba ariyo mpamvu hatangiye izi gahunda za Made in Rwanda. Nifuza ko wenda nibutaha twese tuzaza tumeze twambaye ibikorero iwacu next press conference n'ibindi, dushobore turebe ukuntu twateza imbere ishoramari mu gihugu cyacu, turebe ukuntu twateza imbere ibikorerwa iwacu, tubikunde, kubera ko ibyo byo tubifiteho ubushobozi n'uburenganzira. Icyo nicyo bitwereka. Ibyo dushobora gukorana n'abandi nibyo tuzakomeza gukorana nabo, ariko ibyo dushoboye twebwe nk'abanyarwanda nimureke tubihagurukire, tubigiremo uruhare rugaragara, tubishyiremo n'imbaraga. Ari mwebwe abanyamakuru, ari abikorera, ari abari mu nzego za leta, twese ngira ngo n'iryo somo dukwiye gukura mu byo mwari mumbajije. Murakoze. Nitwa Maria Julienne, umunyamakuru wa Radio 10 na TV10. Ikibazo mufite kirasa nk'icyabajijwe, ariko abanyarwanda bati, bamwe mu baganira natwe bati, Perezida Paul Kagame ayoboye EU, byagenze neza hagati ya Eritrea na Ethiopia. Bakavuga bati ku neza y'abanyarwanda nta kuntu u Burundi ndetse na Uganda twashaka uko tubana nabo kugira ngo bwa buhahirane dusabwa n'ibindi bihugu bibeho, kuko kugeza ubu abaturage bari mu bice byegereye za Burundi ntabwo bagerayo, n'abarundi ibyo baza bagera ni Buganda, wenda aho biracyagenda gake. Bati ku neza y'abanyarwanda u Rwanda nta kuntu rwashaka umubano n'ibi bihugu. Murakoze. Mwamwiteguye cyangwa u Rwanda se ko rushaka umubano? Nabivuze, u Rwanda rwo rurashaka umubano mwiza, ariko iyo umuntu akinze urugi ubigenza ute? Ugakomeza urakomanga, ariko ntabwo uvuga uti kubera ko nshaka umubano reka nze urugi rwawe ndusature. Oya, icyo u Rwanda rukora rero rwo rurakomanga. Turi mu miryango itandukanye, imiryango West African Community n'iyindi duhuriramo n'ibihugu, kandi tuzakomeza, ariko bisaba ko n'abandi nyine bagira ubushake. Ibyo bavugaga kuri Eritrea na Ethiopia, icya mbere ni ukubashimira
ubushake abayobozi b'ibyo bihugu ubona byatumye ibihugu byabo bihinduka ndetse n'akarere batuyemo kabona kariho gahinduka, ariko nabyo byaturutse ku buyobozi bwabo. Ntabwo ari u Rwanda rwagiye kubikora, ariko u Rwanda rurabishyigikiye, na nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'umuyobozi wa African Union nawe arabishyigikiye, kandi yagishijwe inama arazitanga. Ndumva ku bindi icyo nababwira ni uko uzakomanga ku Rwanda azasanga amarembo afunguye rwose. Umubano hagati y'u Rwanda n'u Burundi ntabwo umeze neza ku mpamvu zidaturuka ku Rwanda. U Burundi bufite ibibazo byabo rimwe na rimwe bugerageza gushyira mu Rwanda, ariko twebwe ibibazo biba mu Burundi n'iby'Abarundi kubitureba, aho u Burundi buzashakira kubana neza n'u Rwanda tuzabana neza. So umubano ntabwo umeze neza ku mpamvu zidaturuka ku Rwanda, zituruka ku Burundi. Umubano hagati y'u Rwanda na Uganda nawo ntabwo umeze neza nk'uko tubyifuza. Turifuza kumera neza kurushaho. Hari ibibazo muzi, ibibazo by'Abanyarwanda bamwe bajya i Uganda bakagira ibibazo, muri Uganda bakagirira ibibazo, ibibazo by'abandi bantu bifuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda bari hariya, n'ibibazo ndetse bamwe mu bacuruzi bacu bagirayo bagerageza gucisha ibintu byabo muri Uganda. So ibyo ni ibibazo bihari, twifuza ko byakemuka kugira ngo umubano urusheho ube mwiza kurushaho. Ibyo bibazo nabyo ntibiduturukaho, bituruka ahandi. Burundi bwavuze ko hari imirambo yavuye mu Rwanda iteye ijya mu kiyaga cya Rweru. Agira ngo mbaze, iyo mirambo mwarayimenye bimeze bite? Murakoze. Iby'imirambo ijya mu Burundi ntabyo nzigiye. Sound stupid. N'abazima ntibajyayo. Imirambo irajya yite. Ntabwo numva ko ari byo. Sinzi aho babigusomye. Abanyarwanda, iyo umunyarwanda apfuye turabimenya, imiryango ye ikamushyingura. Ntabwo agaciro k'Abanyarwanda kabemerera kujya mu mazi niyo baba batakiriho, ntabwo kabemerera kujya mu mazi ngo bagende bajya ahandi. Ikibazo cyanjye nubwo kidafashe cyane kuri minisiteri, ibihugu duturanye mu nshinga y'ububanyi n'amahanga, ibihugu duturanye byakunze kugarukwaho, hari Burundi, hari Uganda, hari Tanzania. Nta na rimwe mu itangazamakuru ryabo uretse abantu ku giti cyabo wenda kuri social media, ariko ibitangazamakuru bizwi bya leta cyangwa ibyikorera nta na rimwe turabona byubahuka gutuka, gusebya cyangwa gukinagaza abayobozi bakuru b'u Rwanda. Mu Rwanda hadutse ikimeze nk'irushanwa ryo gukinagaza, gusebya no kongera urumiro ku bayobozi bakuru b'ibindi bihugu cyane cyane by'ibituranyi. Ese ni mushinga w'ububanyi n'amahanga ko nirishera ku rugo duhere ku baturanyi, mubona nta gatotsi bitera mu mibanire y'u Rwanda n'andi mahanga, kabone niyo mwaba mutabituma? Ese ntabwo kwibwira ko mubituma mu buryo butazwi? Murakoze. Icyo muzakiganira abanyamakuru ni icyanyu, ntabwo ari icyanjye. Muzakiganire. Hari ibinyamakuru nabonye by'abanyamahanga nabo batukana, ariko umuco wo gutukana ntabwo abanyamakuru babirimo batukana baba bashaka iki. Ntabwo numva impamvu yabyo, ariko ibyo ntabwo ari ibyanjye, ibyo muzabiganira. Uretse n'abayobozi
n'utari umuyobozi ntukwiye kumutuka, uba umutukira iki ngo bigende gute? Niba hari abanyamakuru batukana, icyo ni ikibazo numva mukwiye kuzaganira muri kansozi zanyu mukagikemura. Ibyo ari byo byose ntabwo ari umuco nyarwanda, ariko gutukana bitandukanye no gusobanura. Ushobora gusobanura ibintu udatukana. Ngira ngo abanyamakuru rero mukwiye kujya musobanura ibintu, mukabisobanura neza, ariko namwe mukabanza mukabyumva. Iyo utumva ibintu bisobanura nabi, iyo utabyumva na gato uratukana. Ngira ngo ni namwe no kuzareba uburyo abantu bajya bumva ibintu neza. Twe turahari, inzego zirahari kubafasha kumva neza ibintu, noneho namwe mukabisobanura mu buryo buhesha agaciro umwuga wanyu n'abawugize.